turi gusubira mu myanya yacu yemera buri muntu wese uri muri stade avugiriza Imana impundu kuko imirimo yakoze shima imana ko yaburijemo imigambi yabo mibi nkuko ijambo ry'imana ritubwira muri Yobu 5:12 ngo imana yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko yazo adasohoze imirimo yazo turashimira imana kandi ko yashoboje abanyarwanda kongera kubana mu mahoro no mu mutekano uyu munsi abanyarwanda bakaba bafatanyiriza hamwe kubaka igihugu cyabo ninde wagatekereje ko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu myaka 30 gusa abanyarwanda baba babana mu mahoro dusangira imidugudu twiga mu mashuri amwe abana bacu barara muri doro twari zimwe tugendera mu mabisi amwe ndetse uyu munsi dushyingirana